Come on, wambwiye urukuntera amatsiko. Nani. Oui. Ndagukunda. Are you serious? Yes. Ndagukunda. Hari ibintu byinshi twagendaga dukora nkabona harimo amarangamutima hagati yacu. Gusa ikintu kinini nabonaga ko umwe muri twebwe yaremewe undi. Ntabwo nifuza ko wowe udahari, nta nubwo nifuza ko wowe wabaho njyewe ntahari. Ndifuza ko ibyishimo byawe byaba biturutse kuri njyewe, kuko njyewe ubwanjye ibyishimo byanjye ni wowe. Ntabwo nkishima nawe tutari kuvugana, ntabwo nkishima ntari kugutekereza. Noneho nk'iyo naje hano iyo natorotse akazi barumva nta kibazo, banumva nishimye kuko mba ndi kumwe n'umukobwa w'inzozi zanjye. Yeah, I love you. I can't believe this. Ntabwo ndi kubyumva. Ntabwo nyine like ntabwo nabitekerezaga ko ari byo ugiye kumbwira. Subiza kuri kunseka. No. Am I funny? No, you're not. Okay. So, what about you? Nani, I love you. Come on. I love you. Okay, reka mbivuge no mu rundi rurimi basi. Je t'aime. Nakupenda. Nyiringara cya twajyaga tuvuga ngo nalingiyo. Spanish bakavuga ngo te amo. Ivi, ibintu uri kuvuga ntabwo ndi kubyumva. Okay. Si ngombwa ko wahita ubyumva kano kanya. Kuko njye ndagukunda kandi niteguye kuguhereza igihe cyose gishoboka. Reka nkusezere. Fata umwanya wose uze kumamagara ntugisubize. Okay, buretse gato. Okay. Ivi, nakubeshye. Urusoyi wabyukaga. What? Like, I was waiting for this moment. Oh yeah? Nukuri. Nanjye ndagukunda. Cyane ariko. G. Oh my God. You love me too? I do. I'm happy for you. For real? Yeah, sure. Oh my God. Utangwisha. Buretse. Stop. Nani? Yes. I love you. I love you too. I love you. Woo! Dumba, Naz. I need a hug. Oh. For real, you're my girlfriend now? Yeah. For real? Yes, I am. Witeguye guhangana n'ibintu byose. I'm ready. I mean, like, n'ijana na gatanu ku ijana. Oh, wow. Finally, I'm in love. Yes. I'm in love. Too, I'm in love. I'm in love with a beautiful lady like you. Oh, I'm so happy. And thank you. Okay, let's take a celebrate, sibyo? It's okay. Okay, Can go? Let's go. It's okay. Come on, stop. Wow. This is Chérie. Tuntu ureba nawe. Ukumbuye mu makeup? Oya nkunda TikTok niyo mpamvu. TikTok si makeup mpora mbona urimo kureba n'ibiki n'abantu bambaye. Mba ndakunda ni nabyara iwana nzitera makeup. Birangiza umubebe wanjye nicara n'imije kwita. Nawe umutere makeup. Ubwo shaka kuzajya unterera umuhungu makeup. Oya. Ntabwo umuhungu agomba kuba asa na se ntabwo yitera makeup. Ahubwo ndibutse tukiri muri ibyo. Urabizi ko papa w'umwana amaze iminsi anesha umutwe mbwira ngo ndamubabarira aza kunsaba ikigongwe. Ciye kweri umutima yambanye igihumbi sinzi ikintu nza gukora. Camaze iminsi garankoroga. Ngo umubabarire? Ndamubabarire ngo basi ngo dusubirane cyangwa ngo basi ngarashaka ngo ndamuhereze uburenganzira ngo umwana ndamubwira se sindanabyara.
uri kunesha umutwe genda no sinshaka no kumwumva sinshaka no kumubona nese umuntu atanguye kunesha umutwe mfise inda nk'ubu nabyaraho bizogenda gute je navuze ko nzoja kumurega bamunkurego Bobo Yo ase waje wikaba we bimeze bite sister Vegas bimeze fresh sombona sorry Vegas cyane sawa na cyazi ndashima umva wapi ahubwo ndashyushye nje nirukanka mubwire inkuru kugira inkuru rero umuntu abahiye watogose n'ubyagenze gute kuki ndishimye ku byo utabyumva ndavuga ni umuntu wa mbere ugomba kubwira inkuru mfite simishijwe n'ikirere ni wowe gize gute mbwira nyine ushimishije ndavugishijwe ushimishijwe n'izo bibaho anyway umva nyine swibuze nawe bwira nyine ejo bundi nagiye kumenya Yves like nyine arambwiye ngo vegan come on wait listen manze nkubwire okay abanza arambwira nyine asigaye nkunda ngarankunda sikana byagenze nahise nigira nkaho nyine like I'm excited nyine nkaho binunguye kumbe ku mutima numvaga nyine ariko rosoro wabyukaga waramuka neza kumwe nuko nkumambura umuntu oya sheri reka mva nkubwire buryo umuntu wese kabone niyo yaba yarakoze amakosa sibyo ntabwo wamubuza kureba umwana we ntiwanamubuza kugira inshingano agira nk'umubyeyi wabyaye sibyo hama wewe umva sheri je nta na hamwe bimbujije kuba mpari tangaye kunyikata oya icyo ntashaka icyo ndimo kugusaba ntumubuze rwose uzamuhereza uburenganzira ajya areba umwana sibyo kuko ni se toujours ni papa we biologiquement okay mva ndishimye nago wendi kubibona rwose mushyange yishimye none ngomba kwishima ndibicura igana kose no gasererezanya icyumweru kimwe ahubwo simbubwira ngira hanyuma test wari ndende je nuko mburonzi bwira ngize always ready naza muri ginyeranya nkitoreza bire byagenze zibona fi yambwiye se hoya nabyunze nyine urabiruka mu rugo twaje turaganira nyine mu stories baby dukundana byanana byanana aranje mubwira nyine n'uburyo Mary ashaka kugira gute konkinyira umukobwa ngo kwa ministre arumva rahira mukore sunuve yambwiye kugira ngo ducikeshe umukecuru ni dire yanjye na vi nangiye kubikubwira ngo tatuye batatu nta kibazo nazigira numva yubwiye Mary come on urabizi hari ubwo njye ngusinikira nerambwiye ufite isoni yarategeje ngo nzamubwire Mary uko nateye indanana what papa niwe bikubwiye izina ry'Imana no kugira ngo Mary naramukazanye ibibazo ngo njye gushaka n'ura mukobwa nzatambwa ati njye namutenda kandi urumva afite umuzukuru wacu ntabwo namureka akatubana ibindi nibyanjye na vi ubundi nibyo apart from that nibyo cyangwa waramubeshyaga kwari kumufera gusa uye yari nuza ya vi ari kumbwira ngo ariko nzavuga urumva sheri ntabwo wamubuza kuza kureba umwana we sibyo sheri no utanguye kunyikata oye nawe ntabwo nkwikata rwose humura nubwo kwambwira ngo kuno nama wewe uzokora iki jewe se ko mpura jewe nzahorana nawe sibyo nanjye ndise sibyo ariko ntabwo twirengagije yuko ari we waguteye sibyo sheri oya nta kibazo kirimo habe namba ahubwo wowe icyo ugomba kumenya ni ukumwemerera akaza akareba umwana rimwe na rimwe nta bintu byo kukuvogera cyangwa se nanjye ntabwo byanshimisha byandakaza oya umurega se ntabwo wamurega ngo bigire icyo bifata kuko nawe afite uburenganzira bwe no mu mategeko rwose ntazawuguteshe humura nzaguproteje sibyo
ariko azajya aza areba umwana we uko abishatse nta kibazo sibyo hanyuma reka we tunamureke kwanza sibyo kamwibwirira ahubwo icyo nashaka kubwira chérie ndashaka ko nawe uzajya uza kunsura iwanjye apana kuzajya buri gihe ari gihe uza hano buri munsi buri gitondo buri kigoroba ndashaka ko nawe uzajya uza mu rugo ukaza ukandeba so gufata imodoka taxi voiture hano hepfo ukaza hari ikindi ukubera iki se kandi urabihakanira iki ntabwo ari kure ntabwo rero nanjye nzongera noneho kuza noneho maze turi nanjye nutaza nanjye ntabwo nzongera kugaruka basi tuzurire muri restaurant nanjye ugomba kuzajya uza mu rugo sijyeho nzahora nza hano buri gihe reka n'abantu banyinuba bavuga se uyu muntu ntabwo akiriwe nakwinuba hano oya nanjye mfite iwanjye chérie nanjye ugomba kuzajya uza iwanjye nanjye ukaza ukandeba ukanahareba ukagira n'ibintu natunganye mu rugo reka none se ntihagiye kuzaba iwawe njye nta kintu na kimwe nishobore gukora nzajya mbigufasha wowe uzajya unyereka uterura iki ngiki gitereka hariya ngiterure urabinyemereye nzuza kuwa mbere merci I love you Simbyumva sinari umuntu abitubwira papa se urabikoze wakabije uretse n'ibyo sinanatekereza no gukora iki urabizi Rahira nubwo ndi umurara ariko nubaha Imana urumva nuko twatojwe mu rugo sinshobora kubikora ariko Vio niwe wabimbwiye ko Mary nakomeza nyine kumpushinga cyane nzamubwire ko nanamuteye kuza papa ndamwemera buriya niyo mpamvu nanjye rero shaho aho kumubura hanyuma uzatunguka gute imbere ya mama ugenda ngo nyine urebye ngurunana ukuntu se bimeze naramuka nyine akomeje kunshyira pressure cyane bya bindi nzatamubwira Mary none nge ngize ukuri nanarakaye nanamuteye inda nta nubwo nzamureka tugomba kubana bitanigendera cyakoze uzaba umushoboye none nta kindi kintu cyatuma Mary muturisha cyane ko iryo jambo ubwo murabyizera niyumva aramutse yumvisha namuteye inda nta kindi kintu yakoretse kumbwira ati okay nimba namuteye inda nyine ubwo uraho akanuka yitumufata umujyane twabyarira hanze ngavuga ntari arikaze urumva katanzi cyo ntaga zabura ibintu avuga ko ibyo bintu zabye kumva kibazo ariko bizabyarangiye ntaga zabakinkingiye mu ministry kazi nazi ahubwo umunsi nagiye kumubwira ibyanjye asundi umukobwa uri mu ministry ahubwo yarita ngo nitaye yanjye ngo turi kumwe niwe wawe ndabizi zamukunda tenda ngiye kwisura kuryama kunyirukana ngiye gusomwe nguri kwihuta se bizanye nje kubwira ngo turavuga kuri polisi sirikote ni rusige ndumva nta kibazo dusigaza kuri polisi yego nta kibazo see you ubwo turavugana take care okay Nese mama kunzanye hano inyuma bigenze bitana impamvu rero nkuzanye hano inyuma ndagira ngo twongere tuganire sibyo Ivu urabizi yuko hariya muri ya societe yacu uri umukozi wacu twishimira dukunda wabaye nk'umwana wacu nanjye akazi ngakora neza pe niyo mpamvu ushaka kugira ngo ukomeze ucungire Yannick ugasubiye mu kazi sibyo kuko ushize nari nakubwiye uzajya umbwira nimba ageze mu kazi nimba agiye ndagira ngo rero none ujye umucunga isaha ku isaha n'umwana wanjye ndamwizera ariko umva ikibazo ngewe ntago ushaka ko yakongera wa muntu nyine ntago nakongera kumuvuga nyine nyambo nyine sibyo ntago ushaka ko yakongera kuba ari kumwe nawe sibyo burundu mwararangizanije burundu yarangizanije nawe kandi ndi kubona yuko ari kugendeka mwibagirwa ariko gake nkabona wagira ngo aracyamutekerezaho sibyo nibyo rero ushaka kugira ngo ntazajya bayageze mu kazi wenda wowe uzajya uhita nawe uva muri biro yawe ugiye n'umusanga umugore uti mbwira nyine ahubwo hari ahantu nabonye umuntu yasohokera hari buriya ndakubwiye ngo ujyanye Natasha ukamujyana hana mbese ukazajya nawe umubwira sibyo ku buryo ukomeza ijambo Natasha ritava mu kanwa kawe muri make ngewe ngomba gufata Yannick nkamuterekamo Natasha imbere ku mutereke yego ngo ari kugenda yinjira ariko ntago aragera ndani
kuko nzongera nicare muri office numve ko hebuza company iri mu maboko yanjye, numve ko ibintu byose biri mu nshingano zanjye. Agasuzuguro kose kamveho. Ko niba ari ukwiga namaze kwiga, basi wampaye diplome. Ngire mba umuntu nanjye njye nicara muri office. Yes, hello. Ni manager Dave muvugana? Oh! Ego hebuza company. Oh! Za kontineri bagombaga kudedwara. Noneho mubabwire babipakurure neza, hanyuma ubu ngubu ndimo ndategura raporo z'abakozi uko turashaka kubongeza. Okay. Fine, ni manager Dave mwavuga. Mama niba yarembye ndaje murebe, turataha uyu munsi turataha kare. Yego. Nikosha. Kuva ryari wicara muri iyo ntebe? Icara. Sit down. Kuva ryari wishyira aho utari? Nuko kwicara gusa nyine ndimo ndareba hano munsi ndavuga reka nicaremo nyine bisanzwe. Munsi se uri kureba iki bituma ureba wicaye cyangwa ureba wunamye? Ubwo nyine no gusimbuza no gukuramo umwe hajye mu ndi. Rwose binkorere icyo uzashaka icyo ari cyo cyose. Ngewe ndakeka ariko byaranakunze ko ejo naje hano turaganira ambwira ngo Nyambo ntashaka kumwumva mu matwi ye ngo yiboneye Natasha kandi ntakeneye gukomeza gutakaza umwanya. Yego nyine arakeneye kugira ngo yumve Nyambo mbese mu mutwe we yumve yuko atigeze anakundana nawe. Ariko n'ubundi byarakozwe byarabaye. Akazi mwana gakoze. Oya komeza. Urumva? Kugeza ryari kugeza nibura habaye iki kizima. Kugeza bashyingiranywe nkumva ubukwe burabaye. Urumva? Ndashaka ko nta wundi mukobwa yatekereza uretse inde Natasha. Yes. Wenyine. Ako mama biragoye. Bigoye gute? Nukuri biragoye. Uratsinzwe? Oya ntabwo nje natsindwa ntaragerageza basi reka mbanze ngerageze nzabone gutsindwa nyuma. Yego. Ariko se mu gihe ko baje bahura na Nyambo bakagira gute? Nabihagarika gute? Nibyo ntashaka kongera no kumva izina inde Nyambo mu matwi yanjye no mu matwi yandi ya Yannick. Natasha niwe ubu ngubu ugomba kuba ariwe mu mutima we nta wundi. Ako ntacyo bitwaye ni iminota mike nice. Ntacyo bitwaye kwishyiraho utari. Kurabizi ko iyo office nayihozemo nangiye kwicara musa. Nari umugabo n'igihabwa intebe. Dave ubundi nzakubwire kugeza ryari. Nzagiraho ndi ndasarara mvuga. Ako numvaga ntacyo bitwaye kwicara hano iminota mike nahitamaguruka. Nyine uhicara nkande kacyo ndi kukubaza. Isa kwicara muri office ni ibintu bikomeye koko wasese. Kandi Dave witonde. Arya se wambwiye ngo mama wawe ari nawe ufite ibibazo biraho. Yego. None uri kunyiyahuraho gute se ubu? Ako se nkiyahuyeho gute ko ari ukwicara gusa bisanzwe nari ngiye guhaguruka nkagenda ngasubira mu kazi. Gabanya kwiyahura. None nimba uri kwifuza ibintu udafite utazanabona kwiyahura kurenza uko nuko. Kwicara gutya byonyine ko urabizi iyo office nayihozemo n'ejo nayisubiramo. Sibyo rero kuba ari gatebe gatoye. Sima. Nzavuge ngeze kuba warayihozemo urumva ntibivuze ko ubuyirimo. Sibyo? Ubu ninjye uriho. Ninjye chef wawe. Urumva? Akabana bo ngubu shawe. Bundi ubwo akose wasumbaye umwana akakanya. Kandi ufite imyaka ingahe bundi sha? 30. Yafite 28. Umva ko nkurushibire n'ubundi. Kundushibira ariko ntibivuze yuko unduta ndakuruta. Mfite titire iri hejuru yiyawe. Ariko nta nubwo twagombye kuba turimo gushwana gutya ahubwo twagombye kuba turi mu kazi uko nari ngutegereje hari hanze mbona uratinze niyo mpamvu nje kwicara. None akazi naga twakorwa gute utanyubaha? Ako se nagusuzuguye ko ari ubu kwicara mu ntebe gutya uko ndagusuzuguye. Yandese. Mama ndabikwemereye. Ngiye kubikora ngiye gushyiramo imbaraga. Yego. Ariko nibicamo nawe urabyumva ugomba kugira. Nakubwiye ngo niki ushaka icyo uzashaka icyo ari cyo cyose ngewe nzakiguha.
yego mama uravugisha ukuri rwose pe icyo nzagusaba uzakimpa amafaranga arahari yego ntabwo wasaba ibirenga ariko amafaranga arahari nyine nzagusaba ikintu gishoboka rwose uzakimpa ngaho nyumvira njye nabikwemereye ariko nutsindwa nanone nawe umenye ko no muri sosiyete ushobora no kuvamo oya sawa ntabwo natsindwa ngenda umuntu w'umugabo n'ubundi n'akazi nsanzwe gakora neza ndakwizeye byose ndakwizeye urangana na Yannick muraganira ni inshuti yawe yewe n'inyuma y'akazi urabizi ko ari inshuti yawe mama nizere ko uzakimpa icyo nzagusaba rwose pe n'ubu ngubu ushaka kimbwira okay nta kibazo ahubwo se nani amakuru yameze ati ko naho ari kagiye ku ishuri kagiye kwirukanka kubera iki umumbajije oya nta kibazo se ko nuko iyo ngeze hano mbona umva kari gusakuza agakina mbona kishimye cyane niyo mpamvu ntabwo buriya wamushobora aba yasaze hano nyine yagiye ku ishuri ashobora kuza naho mu masaha 8 saa 9 okay nta kibazo rero reka nzakigusaba akazi kaciyemo rwose pe kandi arukwijeje cariya nanjye ndacariya kugira ngo batabona ko twari turi kumwe byiza cyane sawa rwose ase ntabwo nagusimbuye ariko kwicara ukaza nkahaguruka nkagenda ubwo ndagusimbuye koko Dave rero twumvikana sibyo menya aho ubarizwa sibyo umenye n'icyiciro urimo wandigasiwe basi ntabwo nzabyongera niba bikubangamiye abona ukuntu kicaye rega n'umutima mwiza ngo manager ako ubanza wararwaye depression yo kumva kuri manager urenze basi niba wasoje kuntuka nahaguruka nkagenda ese wazajya ukongera ukabyigira hari ikindi kintu twapfaga ari gitandukanye n'akazi cyahehe ko nge ndi umukoresha wawe ndi kuguha umurongo mwiza ngenderwaho ujye umenya aho uri nabo muri kumwe ndetse nuko kuvugisha abantu bakuri hejuru sibyo basi niba nakoze amakuru haguruka genda vano we urareba aho navugiye dukeneye kwiga turi benshi Devo nukomeza gutya ntabwo nzabyongera rwose n'inkonji zizazamo uranyumva ayihutese urukundo rw'Imana yacu nawarondoro ko rungana rusumba ukwezi rusumba izuba kandi kuzimu rugerayo gatumye Yesu za mwisi yacu windushya turuhure nacyo kirara cy'inzererezi cyatumye Yesu cyakira ariko mwana kuko kari ushobora byose kabiri uhindura ibyanze guhinduka kabiri ufata imisozi akahindura amatara kabiri ufata ibyananiranye byikomeje byose akabihindura ibyoroshye nanishu nanibu nanibe nzajya nongera akahe kazina keza nyine gashimishije nanihani nanisiri sound good uzi ko ushaka kuzanyirukanisha ku kazi come on gute se ibaze ko Yannick antumye nkahita nza noneho mu rugo iwabo ibaze nk'ubu baramutse aje gufata nk'akantu hano akahansanga use utunota dukeya uje ubwo ko yabimenya ese ndi kuko mbabarira umugizi kuri uru rukundo ruzashoboka come on kubera iki nani nukuri kw'Imana uzakunda mva ahubwo tuzagira kuri turushe n'abandi banatwandike mu bitabo reka twikundanire nyine mu gihe bigishoboka pe okay ariko umunsi batuvumbuye none nka papa wawe ndamutinya ubona ari umuntu musaza wihaye hari ikintu utazi bebe papa wanjye niwe muntu wa mbere unshyigikira uri kumva unyitaho buri kintu cyose kandi ni umwana mwiza afata abantu neza reka twizere papa wenda ko yabyumva hanyuma se mama mama ntacyo azagutwara yewe ni ukuri kw'Imana
ko nabonye mfite ukuntu aba yikajije. Reka ibyo bintu nawe mama None kera tukiri batoya najyaga nzana nkabona ukuntu dukanga dukubita nta mwana ashobora kwicara hasi ntaki. Ibaze none nko mu rukundo ntubabaje ko byagenda bite abimenye. Yarahindutse pe, don't worry. Ntacyo bizagutwara. Reka twikundanira dukora ibishoboka byose. Kandi Imana izadushyigikira. I know. Kandi nyine wowe nujya ubona akanya sibyo ujye wihangana ongera kuko akomba ndanongeye. Nibyo mba nkoze n'ubu mba muze reka nimba bamaye iminota 30 yo kujya gukora akazi. Reka mfatemo ku 10 nyiguhereze wene ndi 20 nyikore akazi. Kandi byose bizashoboka. Thank you so much. Wafashe kuko umutima wa Yannick nibo waninangiye kawutera kunkumbura koko kawuzamo umuyaga wo kunkumbura. Asubira muri muhamagaye nabi. Akose amubwira iki se nanone? Kanitozwe mubwira nyine ngiye kumuhamagara. Gati umusitiyani nyine nari mukumva. Kira none mbwa ndamukumbuye se navuga gute? Mubwire ngo subwo ntago nkumbuye. Oya none nandi nkumwiteretera. Wenda mubwire ngo gusa ndamubwira n'iki ndamugase. Mubeshye si bazi ko nsaba ari umukumbuye. None yambuze ngo kuki atari bamwihamagariye. Cyamubwire ko umukumbuye n'ubundi se. Bigenze gute se kandi? Ntabwo ari mu mwana numvise. Come sheri ntukagira ubwoba. Ndareba nanjye ubu nkanze. Ndahise. Sheri ntukagira ubwoba maze. Ku mutima wawe wisugwa mu nda. Ase utinya mama bigezaho. Urukundo ntabwo uzashoka. Ntukavuga ibyo bintu sheri. Siko buri kontinent. I know. Ariko ndi kubona rwose ko bazabushoka. Sheri ntabwo ibyo bintu ari byo. Basi reka tujye dukundana nijoro. Sibyo? Kubera iki twakundana twihishe? Ibyo ndi kubivanga n'akazi. Akazi se ugiye gusubirayo ukagakora? Basi wenda kimwe kitazabangamira. Nese ni ibiki birenze ugiye gukora ku byo wakihuta? Singambaje. Bamaye iminota ingahe? None yose nyuma zanga. Oya, iminota 30 yonyine. Basi reka ngende. Oya baburetse ugatoye. Aguze ukuntu mbona nagukumbuye. Ndaza kuguhamagara sibyo? Sure. Nutaguhamagara. Nzajya nijisha none tuvugane biri professional. Naho ari akazi kari turi gukora. Alors. Mugaze bite? Natwe twari tubakeneye cyane. Tuzi guhura saa 11. Kubyo dupanga no gahunda abantu bakagira nka Yannick agatagira ngo nakazi turi gupanga. Agari ibyo bintu ko rumva birenze. Tugomba gukora urukundo inkuru y'urukundo rwacu igomba kubirenza. Sibyo? Ikanandikwa ahubwo. Okay basi ngamerekeje. Ndumva nashaka kugenda. Oya merekeza ahubwo. Okay, slowly. Gusa ariko ntangiye gukumbura nani. Ngaho basi akazi wakaritse. Go? Kareke. Ntabwisho. Ese ufite akazi kenshi? Byose nzagenda bihuza ariko bizakunda. Nani bye. Bye. Ngiye kare maze. Uko ndakuvugisha kuri telefone. Okay bye. Bye. Ariko si maze ikigenda. Oya. Nani sigara. Bye. Bye. I love you. I love you too. Guys, ute nubwo nyine nyigushaka. Yannick!
Yani